inkuru y'umusaza tugiye kureba episode ya 4 y'isomo ya murabizi no nkuru yitwa isomo icano kuri Kodu TV. Hanyuma mu giturage kimwe hari umusaza, uwo musaza yafatwaga nk'umunyabwenge ku buryo buri umwe yamugishaga inama aho gufite ikibazo wese yaramwiyambazaga. Gusa rero hari abana bakundaga gukina umupira muri icyo giturage baza gukenera kujya kumubaza koko nabo ngo barebe niba ari ubwenge azi, ari ubuhanga afite cyangwa koko niba ari uko ashaje. Bibavuga ati wasanga buri umuntu ashaje amenya ubwenge, akaba ariyo mpamvu bamufata nk'umunyabwenge ari imyaka ye. Hanyuma reka natwe tume umukoro nk'abana nawe utsinda koko turamenya niba ubwenge ari ubwiwe cyangwa ari uko ashaje. Hanyuma bahiga ikintu bakora kugira ngo bamwemeze, buri muntu azana igitekerezo kiwe. Gusa buri muntu cyazanye bakavuga ati oya nanjye ubwanjye icyo nagitsinda nyaskora muviye urumva byavamo. Hanyuma rero umwana umwe azana igitekerezo ati okay sasa rero nabonye akanyoni hano ndagafite. Akanyoni nagashyira umusaza ngafashe mu biganza byanjye. Hanyuma mubaze se muze aka kanyoni ni kazima cyangwa kapfuye? Navuga ko ari kazima ndahita nkakanda cyane gapfe nkamwereka kapfuye. Navuga yuko kapfuye hanyuma nanone ndakarekura nkamwereke ari kazima. Nuko abana bamukomera make ati ntureba wabe rubaye umugabo dore aho wahereye urimbwa. Hanyuma bafata umwanzuro bajya kureba wa musaza ngo bamubaze ikibazo koko barebe aho biherereye. Bagezeyo basanga umusaza baramuramutsa bahakanya bariyicara. Hanyuma bati muze dufite ikibazo hano turi kugira ngo udukize, dufite akanyoni hano ariko turashaka kutubwire koko niba ari kazima cyangwa kapfuye. Umusaza n'ubwenge bwe bwinshi arabitegereza arabareba abana bari basetiwe n'ibikira bagira ubwoba arabareba arangira bwatire wa mwana we, wa mwana wa kanyoni ufite buri ubuzima bwako buri mu biganza byawe, ubuzima bwako kanyoni ubona mu ntoki zawe buri mu biganza byawe. Umwana cyumva iryo jambo arasohoka arirukanka cyane, yaramaze kumva koko umusaza afite ubwenge yabivumbuye ko ubuzima bwako bw'akanyoni buri mu biganza byiwe. Yakica niwe wari ubikoze, yakarokora niwe yari kuba bikoze. Isomo ririmo ahangaha rero ni irihe? Nk'uko yari season ari episode ya 4 ya seri yacu turi kubanyurizaho yitwa isomo. Dore isomo ririmo niringiri rero ubuzima busanzwe, ubuzima bwacu nitwe tubugenga. Nago wakita mu ruzi urubona ne wakishyira mu bibi ubibona, nitwe dufite vora y'ubuzima bwacu. Niba koko ufite juro tahaharanire, niba ufite ibyo wifuza bikorere, niba ufite uriwe menya ko ari wo murongo muzima uri mushaka kuba wari ufite ibibazo, ushaka kuba witwaraga nabi muri society, abantu bose bakuvuma, abantu bose kwanga natsinda ry'abantu cyangwa ry'urungano rigukunda. Usa nkaho wihebye, usa nkaho udafite abakumva, ari ukavuga ati reka mpinduke basi noneho reka mundi muntu ndifuza kumera nkane njye naryoha mu bandi gute. Ugafata imyanzuro, niba wankwa gukabireka, niba wari umusinzi ukabireka, niba utumva ugahinduka, niba wafatwaga nk'ikiraro ukisubiraho ukiha igihe runaka ati byanze bikunze ngomba kugera ku byo nifuza, ngomba kujya mu ishusho nshya, ngomba kubundi wundi, ngomba kwambara indi myenda, ugakontorora ubuzima bwawe. Benshi barwara ubibona, abandi bapfu ubibona, abandi basara ubibona, ariko wewe uracyariho, uracyafite amahirwe yo guhindura ubuzima. Bakira ubareba, ubyirukana nabo babona bagashyingirwa bakubaka urugo ukarubona rugakomera, uracyari aho ngaho. Suko nawe Imana ikwanga, ntacyo wapfuye nayo wabikora bigashoboka. Ndi Kodu Karivana kuri Facebook, Twitter na Instagram. Iyi ni Kodu TV. Imana yahaye umugisha bose bakoze subscribe hano. Hanyuma nawe rero ntuzacikanwa kaniko kanya, do it subscribe. Ntacyo bisaba, bisaba ubutunzi, bisaba amafaranga, ntacyo bisaba uretse ubushake bwonyine ukabuduhaye inkunga yawe ikomeye. Wakoze kuba wankurikiye, Imana iguhundagazeho imigisha. Hasta la vista.